Mugisha. Ba ku ishuri nagize ikibazo badutuma ibyo kurya. Ibyo kurya byo gukoresha iki? Ngo ejo tuziga isomo ryo kurya. Ryo kurya? Nta soni sha. Ibyo kurya se ku ishuri bararya sha. Tugiye kwiga isomo ryo kurya. Mugiye kwiga isomo ryo kurya. Ariko namwe ibyo kurya. Ubaba bose se babonye ibyo barya uyu munsi bariye. Ese mbyara mfite aha ngaha nabona yuko hari ibyo gusaguka ku buryo nabona ibyo ntera inyoni. Ubwo baba bashaka ibyo barya. Rukuba nk'uko narakubwiye ibyaragura rya ibyaragura ryo narakubwiye ngo turinganize urubyaro hakiri kare wanze kubyemera none hagarara ubone ngo hazarera imana ngaho imana nitange n'ibyo bagiye ariko sinyine Madalena ntiharera imana koko ngaho imana nitange aho bageze ahangaha ninde uhabagejeje si imana ndabyumva ni imana nanjye sinaburanye ngaho imana nibahe n'ibyo bagiye naho ibyo byo kwishura ibyo rwose inabagaburira ariko se nimba ngaburira abana banyu nzabagaburira n'abarimu aha barohe mu bifu byawo umva ahubwo nkubwire ndakumva akira dore rwose aho nirukanye nayo nabonye ijana ugende ugure nusu y'ubugari ako se wa mana ubi nusu y'ubugari koko ndayiteka gute mwaba abana bangana uyiteke kandi ujye umenya ko n'umugabo ari ugomba kurya byinshi kuko ari we unajya no ku kazi mwebwe harya murumva mushonje badasonza se bari rekanye uko agenda ateka iyo nusu y'ubugari wenda murarya hitongi tongi muranyumva kandi cyoma ntikigaye nimba hitongi mumenye ko ari iryo ngiryo ari iryo murya kandi mumenyere kuryo ubusa mwirenzeho umuyaga muranyumva dore muri benshi sinzabana naho mbashyira eh mwakinaga ibiki mwakinaga ibiki iby'abana nizere ko kandi mwavuye munariye hago mwari nwese kwa Rodoviko ntimwariye yo kobera iki mutariye yo cyangwa bari bibi ako se matari urabona amazi atayiye wowe ariko se wase urabona nisonze wakwaritse ubwo bugari none umuntu azajya ateka umugabo mwicaye hejuru none se uba wabihaye nzajya ngira abana ngire n'umugabo ujye umenya ko ari njye uba wabihashye ugomba no kwiteka mpari yitondesha rero sukamo mbese ubona ubu ntiwaguze irobo ko mbona iroba sura atari inusu simba naraye nkora niriwe nkora byose ni ukuba wakoze waguha imvune mba niriranywe mw'uru rugo nibwo wavuga ngo uba wakoze kira vuba se kandi mba itongera itoya mbe nirira meshyize mu gifundo umva nshonje minani yariye ariko se minani ni minani nanjye yariye ereka ndise umenye ko ari nanjye uba wakoze ahantu amasaha ageze koko se ukuntu kwiteguye abakora rukwanko mwekomera sha wibereye mu gikoni ntago uraho amasaha ageze ugende ntago uzi gahunda dufitanye rukwanko ugenda nariye koko ubu usinisangaje wowe ntago ugenda nariye uri tugende yewe tugende rwose ntago ngenda nariye baragusigiye ngo tugende ntago ngenda nariye rwose ku rukwanko kuko ntago uzi gahunda dufitanye koko ubu se ndi dukererwa minani genda gera ujye gukina n'abandi bana hirya mwihuti mba ruko mbwiriye ose aho ndebara se bya byana byose byagiye Nanyo da. I'm going to go to the house. Uranyumva neza. Ubu sa nkaho ari wowe wabitetse. Ni njye ubugabanya abana Madalena. Rwose ubimenye ubimenye. Yemwe ba. Ubu rero.
nababwiye ko buri wese ari gitonge tonge murumva hundi agatsimiye ukabaye gatoya mujye mugahirira papa wanyu kuko ari ujya gushaka nakandi ariko nkubwira iyo byara bacyeye ubu ngundi wowe ariko se wa mugore sine kuwe kwa harera imana umva rero buri mwana ndajya muhitonye mukubita n'inkoni yego nyaga kugira ngo mumenye ubwenge mukomere mumenye gushakisha amafaranga nama murumva buri mwana ndajya muhitonge mukubita n'inkoni are mujye ku murongo wano muto y'imbere we minare haguruka bya hano ku murongo enda endi tonge genda niho niwute ihute tonge niho mujye mukomeza hara mugende nawe nyandwe yegera hano hino we nare ngo hakinini sha enda itonge niho komeza irya iryo komeza hara hirya komeza hari ihute genda batagukubiteze nawe mujye mukomeza hara mugende mumve mu maso sagira cyano mbona imbere yanjye akira ashi akagatonge kamwe koko kazakutunga itonge niho kugira ngo bakomere bazamenye kwishakira amafaranga nkuko nanye nyashaka enda nawe irya itonge niho mwiriwe kora popage 10 nawe nkwitonge gira vuba se rifite gahunda aha reka nzenze kuri gira vuba rifite gahunda ndayirahangeza yo gira vuba nifite gahunda korera hangaha gira vuba ari nge buba bwavunye ranyumva neza ugomba kujya ukurikiza gahunda z'urugo ongera ngahorekeraho endi tongi ryawe nawe gene endi nawe gene mva mu mapa umba mubwire kandi mbatari garuka hano ndebere uwo muntu urimo guhamagara uzumbwira uwo ari we abakinye se ntibabumazeho ureba akantu gasigaye mwari mufitanye gahunda twari dufitanye gahunda y'ahantu hihutirwa tugomba kugenda kandi twakerewe babumazeho rwose arahanya mubwiye ngo ni katabirora yewe ugende umubwire azimazeho se ndarya iki ni katabirora ngo ugende gahunda mwari mufitanye gende umubwire ngo ndaje ubu bugari nimba usigaye umugore araburya yewe reka nandikishe izina ryanjye ni sosi ariko aha burya hose ndahamenye ndahamenye ariko yewe reka ngende aha burya hose madam ndahamenye tunganya buriya bugari ubike madarina uragira n'agacwitukuraho urambona ngiye kujyana na katabirora uko tugende ndagaruka tugende I'm going to go to the house. Ubu bugari bwanje koko buruzuye madari. Kandi se ninde wabukozeho mandwa za. Ubu bugari bwanje buruzuye koko. Rahira. Nagufashe. Nitwa nde madari? Egera hano hino. Nitwa nde? Nitwa Rukuba nkwe. None soma hano kuri ubu bugari. Ntuncike we gusa. Soma hano. Rukubanko madari subira musome rukubanko rukubanko ko irihe wa mugore we madari na rero icaraha ndakwibikiye icaraha mbanze ni none nze nkwereke banze ndye sha mutana shira madari nakubwira inda yawe urambwira aho ko wayishyize aha inda yanjye se yihorere ndoro muni mwa bwanyuma nabumaze ni ukuri urambwira aho ko wayishyize urambwira aho ko wayishyize ishyize ntarakwiye ukuri kw'imana ntayo najya mbira aho ko wayishyize amukore mbira aho ko wayishyize yagenze gute dore rukuba nkoko natetse ndaro ndamuha ngo arangije agaburira abana baragenda
haza umugabo ngo aramushaka sinza aho bari bagiye afata ubugararanga ngo umubikire aho azemba umusubije ngo ko bayiriye kandi nta mwana wigeze aburi abantu ubu ntibakije ubwo bugaritse bwanganaga iki bwanganaga iki se ko yari yamaye amafaranga ijana nkagura inusu y'ubugari ko ariyo nari natetse abana akabaha kanagaze k'ubugari ariko se rukuba ngo gahunda ya guverinoma ntabwo yize gahunda cyara bake kubyara bake n'ufuri dore njya gutwara none ndanaramubwiye ngo njye mu bigondera buzima haje umaze kugira abana bangana kandi nganize urubyara rwa kwarera imana urumva harera iki harera imana akagabura ndi akagabura imana niko rukuba ngo abasangi ubusa bitana bisamba inusu y'ubugari mu bana tumwe n'abaya eh ubundi umugabo asukuye kurya koko shyira mukuri abagabo nitwe dukora nitwe tuzinuka tujya ku kazi rukuba ngo cyama hanze uya bari abana bawo nibazingama bazagira ubwanwa nk'ubwo bwawo mwifunika zatura mwifunika fashingama fashingama bahamagara ahubwo bose baze hano ariko bagiye gukinira nako bihoreye rukuba ngo ufashe ingamba ngiye nkunda umugabo uhinduka.